cyaragomeka nta nisoni. Ariko iri fofera tasi utagira ikosa nini na rimwe ukora. Yigira mu rukundo ari. Aya yagwakanije. Ibyo papa ivude ndamukunda. Aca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 . Ibyo bintu bimenye. Acacacacacacaca. For the same. Ariko bune ndi kwacha yandi kwacha. Ndabwo ngomba kubwira mama bya gukunda. Mama. Acacaca. Yendo mu Kristo. Orambi hanya na wigi wugu. Jose chance. Mano,
Imana yacu imana ya mahoro imana twiringira kumanywa n'ijoro imana rutamukigenza turagushimye turaguhimbaje turagushimye kubareza abantu Evode muri umwanya guhura n'imitego myinshi mubabaza Diana guhura n'imitego myinshi mubabaza ariko uri imana yumva uri imana itabara uri imana itegura imitego ya satani yose igakurwaho hakaboneka ibyishimo uri imana itanga umunezero watanga umunezero mu rwayi Evode amahoro akaboneka watanga umunezero kwa Diana umunezero amahoro akaboneka watanga umunezero mu muryango wabo amahoro akaboneka bakongera agasubira mu rugo n'umwana wabo akaba bakongera bakundana bakabura ubwo bwiza ibintu n'ubimara nzagushima ntagareka kiruguya byose ibyaba gusuvugisha byose ibishaka kubababaza mu izina rya Yesu ndakwinginze mwami wongere bahuze babe umwe wongere bahuze data wongere babe umuryango umwe urakoze ko hari ibyo ugiye gukora urakoze kuvuze ko hari ibyo ugiye gukora mu izina rya Yesu amen ngiye gutegura amasengesho y'ubutse ngaho yo kubasenga umuntu imana arakiri gukora sibyo ariko mbabarira basi jya kuryamya mu rugo tonari mu rugo n'umushuti wawe tonarahari ngiye dusanga toni mu cyumba mwe mwiryamye bakuri kuryama sibyo nimba mu rugo udashaka kujya kuryama wange hari amahoro ko Diane ngiye nari ndamwirwariza ugiye ugiyemo usanga toni haguruka ntabwo nshaka kujya kubona no kuzongera hagushuta ibyo bose genda kandi uhita utangura ibyo mu rugo Hanyuma suwigamye hano iki gihe urabona hano hari umwanya wo kugira ngo uze kwirira gukora kwa umugabo wawe ugeze ko ibyo nakubwiye wabyumvise arakonye agasoni mara wa fisi rimwe umva aha ntabwo ariho maze gukinira kuvuga sohoka hanze tujye kuvugana gira vuba sohoka hanze tujye kuvugana njye nawe tuve imbere y'umurwayi urimo uranyumva ibyo ndi kuvuga nashakaga kutuganirira numva rero neza ngiye kukubwira amagambo atatu n'ubu mwana ntacyo uri gukorewe kandi n'ubu umuntu mukuru urakura amasomo
nihuse icyambere ndashaka wibagirwa ifote mu bwobo bwawe no mu bitekerezo uri kunyumva ndagira ngo nkubwire amagambo aya atatu uyumve neza niba uri umwana ntacyo ukuramo ariko niba uri umuntu mukuru hari icyo uri bukure icyambere nihuse ndashaka wibagirwa ifote mu mutwe bwawe no mu bugingo bwawe bwose irya kabiri nutamwibagirwa uzasibangana kuri iyi si irya gatatu ubimenye ubizirikane mu mutwe wawe ivode nizo nzozi zanjye n'ibyishimo byanjye n'ubuzima bwanjye guhera ndi umwana utwita ibyo rero ibyo nagira ngo ubirengewe ariko se ntagaruka abandi batera ubwoba vode ni umugabo wawe ariko uwo musazi wagendera se ukareka kuza gusarira mu barwayi ahubwo reka nkubwire ikintu kimwe utazi ibyo mbwiye inama nakugira uzigire ndagira ngo musabe nawe uriya muhungu umwibagirwe cyane rwose umwibagirwe hanyuma se kumwibagirwa ngo bigende bite ese ubundi uriya uryamye hari uramuzi icyo ari cyo uri bitch na uri bitch ibitch ni wowe ibitch ariko kankuba uramu umugore we bararyamye ararwaye bararyamanye n'umugabo we bafitanye umwana uraza nkare wowe bimbwiraga wowe suri nkare ubu ndaje nkwere ko wundi reka nkubwire reka nkubwire wa mugore reka nkubwire tuza nakubwire ngo ziba wambi naguza hano ntamutwa naguza umvuka wowe akasigira ngo kanyifatishwe gute ubyumve kandi ubimenye ifate nzakwicaho uzamunyicaho hakuri umuntu ugata iki wowe ndeba ubundi ifate uri wasaranye uzi indege nateze kubera uriya muhungu uzi ibihugu narenze kubera uriya muhungu nawe uraho ntazi sinzi ibyawe ubundi burara nakuzi wowe ndeba muri bayitse sikombo ni nk'umusazi ndagumiwe koko kubera ivode naciye muri byinshi kubera ivode none utekereza ko no no please ndakura please ndekura ndakwiyamye ndakwiyamye wowe uzi ibyo nagize none utekereza ko niba warabuze umugabo ari ivode uzagutwara se promise ni ya ivode mwana mbwira mama ninde Jewe? Njye mama wawe? Uzi icyo mubashyizeho umuriro byatukuye ukuntu rivamo rimeze? Kuvuga ngo icumi mukuye mu muriro nanjye ndizera ko ku mugongo wanjye ndetse amazi azaza iryo cumi kandi igenda gake